wagiye kwiga ku nyundo urumva bya bibo byo ku nyundo harya ninde biza buretse abanza tutwaye ku nyundo biza biza abantu ba mbere bagiye ntabwo bagiye ngongo kubera ko bagiye kwiga byo bari abantu bafite impano bakagenda baduhamaga utangiye ishuri muzika waje bizagira icyo bigufasha wenda icyo gihe abenshi twatumeze neza nkanjye nayo mfite uturimbo turi hiti ntabwo duce twanjye niyo ntabwo numvaga ko ari ibintu byaba ibintu byataje none njyewe umwanya wanjye ngo nk'uha umuntu ngo ajye kwiga birakunda se byakunda gutanga imyanya birakunda ubu ngubu ntabwo byakunda icyo gihe bwa mbere bajyayo hari lisite y'abantu nyine yagezwe ko lisite aragenda ugakoresha ubwenge nyine wowe ugakoresha mindset wabyoroheje hari umuntu ushobora kuba yabona ko wowe ugiye gutera imbere wenda oke tuvuge mu buryo bwiza agashaka ku buryo gusenga tuvuga afite nk'ubukwe wenda da ehe afite wenda nk'umujama ugukunda tuvuge wenda bigukunye nawe hari ukuntu bigize noneho ese niyo mpamvu nsigaye numva ntakigukunze cyane ubwo nyine bakugiriyeyo ariko wumva ugasanga umuntu nese nta bantu muzi bajya bagira bajya baroga amakwe amakwe mu bukwe tu bakaroga abantu bagapfa bataha bagapfa umwe umwe ku bundi bakagenda ntabwo twageze ahantu heza twagakoze cyane bakunda ibintu kurusha abantu bakunda ibya mirenge kandi iyo tubwirana n'ubu ngubu wenda tuba tukiri kumwe kuko bakunze ibintu nabo ubwabo ngubu ntabwo bakimeze neza wenda The Choice Live. Reka tuba turi umutumirwa wacu wageze hano ngira ngo DJ Mo yadufasha akadushyiriramo ni umutipe Brenda si byo mbere yuko bashyiramo indirimbo ye bro tujye duhereza respect abantu buriya njye nkunda kuvuga ngo umuntu wese wagize uruhare kuri bino bintu turimo kano kanya aba ari umuntu udasanzwe kubera yuko aba hari sacrifice yatanze kugira ngo twebwe kano kanya bimeze gutya yaba umupromota yaba umuhanzi yaba umunyamakuru uwo ari wese n'abafasha amapolicies yose agiye ageza bino bintu ku rwego rumwe cyangwa urundi aba ari umuntu udasanzwe niyo mpamvu DJ Mo ngira ngo uri kumva anshyiriremo indirimbo twakira no mujama si byo Brenda uraza kumukunda ndabizi si byo oye none araza kumukunda birushijeho DJ Mo bimworebe nk'uwikinira hanyuma tumwakire si byo amarira kuki nsize wowe amarira banumva banyensije mbakemanga mise numva story ya danger muri iriya ndirimbo cana radio kumbi warahuye n'umubebi uramubura uranimero ze nahuye n'umubebi duhurira nyine ahantu tu nugamye imvura nawe yugamye imvura noneho ndamubura nyine mu bya bihe nta na foni zibaho ntake ndamubura burundu naho mbona uburyo bwo nyine namuhamo mesaje ni ukujya nyine kuri radiyo tu nkabivuga cyangwa se nkaririmba nawe yaba azirikana akazumva ya ndirimbo agatemva ko ari njyewe none se ubwo yagiye azi izina ryawe izina ry'urumva ntabwo umuntu wabura kumwibwira izina ashaka uburyo mbonye vibing indirimbo wajya byakubayeho I swear si byakubayeho ni true story ni ibintu okay basi byabaye kuri mukuru wawe mubyara wanjye cyangwa mubyara ahantu nk'aho nyine bamwita Ganza ni umuhanzi benshi turamuzi abantu bose bakurikiranye uruganda rw'imyidagaduro ndetse banakunze ibihangano nyarwanda umuziki nyarwanda kuva mu minsi yashize baramuzi cyane n'izina rizwi cyane rirazwi Ganza n'izina rya Establishment mu rwego rwo hejuru tumuha rero ikaze muri studio za Isibo TV ikaze brother murakoze cyane urasa neza kabisa murakoze cyane urabona ko amafaranga reka bari ubimbwira maze akosaba mugana umuntu ubwo mbyumva cyane ubwo mbyumva nashyushye mu biki ubushya waruriye aho rero gira urasa neza cyane na concentrate zawe uburyo wazitaye ukanazifunga utuntu dushenete ukamenya kujyanisha n'amabara urumva nyine uri umuntu ukaze cyane cyane ndabikunze cyane urakoze ubwo se nimero za twazikurahe cyangwa se wowe cyangwa abandi n'abandi bantu nkatwe ni twebwe ni ukuri ndazibape ego rata cyangwa se unatubwiye Instagram nta wamenya tukajya muri DM gusa ntitujye muri requested ok bo IG yanjye ni Ganza Ineza angana ni n'amazina yanjye bwite byose na oya YouTube ni Ganza Desa Sinkate niho basanga n'ibihangano byanjye ku bantu batajya bahazi IG ni Ganza Ineza, Facebook Ganza Ineza, TikTok Ganza Ineza. Aho ni sawa cyane nizereye ko noneho bigenze neza ubuganza ku exchanginga. Ni sawa cyane. Ganza wari umaze igihe kinini cyane tutakubona mu muziki. Uheruka guhera isohore indirimbo waherukaga mbere y'iyi ngi wasohoye. Hari ryari? Hari mu kwa gatanu. Ariko ntabwo. Okay, mu kwa gatanu. Kane kuvuga. Si yo yiwe kuri video. Oya, iyo iyi
yasohotse mu kwa kabije ariko inesora arodiye gusa akabantu bakomeza kumunda abantu bayikunze cyane bakunze message mu ndirimbo ivuga ku buzima bwanjye bwite ni ngiye uririmbaga yego bon abantu ngine bakunda message irimo numva burya ntago indirimbo idafite video ntago igenda cyane ahantu video igiye ntago audio ya hagira so rero niyo ndirimbo ufite ubu ngumu cyashya yitwa nk'abandi bantu nayo nazanye kugira ngo nyibwire cyangwa se nyimurikire abakunzi bacyo ni sawa cyane ngira ngo Ganza ni umuntu watangiye umuziki mbere back in days kabisa nibuka neza nko muri 2012 urumva ko ni kera mu mpera z'umwaka tugera abahanzi benshi bari bataraza ubwo we waziye mu bihe mwene ba Knowless Zari ni bigoye cyane. Ko nge nsohoye ndirimba bwa mbere hari ari ho radio Rwanda nyine. Abiye ni sango. Na radio dis. Na city radio. Eh na contact. Isango kigiye Peter yakoraga yo. Eh yakoraga. Yakwimye ikiganiro. Aya aho gucyo gihe yaramfanaga. Ndagufanaga. Yaramfanaga icyo gihe. Nari murenze cyane kuko bwa mbere tubonakorana niwe wabinza nyine. Okay, ni wandigise. Bo, noneho ukuntu byabigoyemo nyine. Urumva amaradiyo yari makeya cyane. Noneho urumva no kugira ngo umuntu ibyo gihe hari abantu nyine bavuye Butare nibo bari bafite cyane shop ze mu Rwanda. Urban Boys bari sudi nti kuri kugira ngo ubuze ubinjiremo. Byaba bigoye cyane. So, none cyo cha video urumva hariho RBA yo nyine. Ni isaro. Abiene hakandi katuvyo. Bitiense. Bitene jo bundi. Jo bundi. Tayabaje. Lemigo. Lemigo. Gukoma. Lemigo remiga jo ndoka. Nyuma ku ni lemigo. Yakoragaho baramucani. Nabakiniki. Ese mama. Bo byabigoye cyane. Ariko twebwe twaje dukora imiziki myiza abantu bahise batwakira neza nyine kandi n'icyo gihe abantu bari bagikunze umuziki bafite urukundo rw'umuziki kumva indirimbo nziza nawe ukayicuranga ari umunyamakuru byabaga ari ibintu byiza nawe kuri wowe ariko bo harimo na giti nyinshi ubuse giti ntawe bakibasaba ubu ngubu
bisaba byaroroshye cyane ntumbeshye. Ubu nyine umuntu ushaka kugusaba bitewe nuko wowe mu busanzwe akunda gusaba nyine cyane. Brenda ari kuri wangongera. Uno gutipe nakoze mufana bro. Nago babo nakugira. Ko babo. Ahura beshye. Oya, gutipe nakoze mufana nanabikwandikiye, right? Yeah. Ngiyewe nk'indirimbo ze cyane radio icyo gihe nayo yumvaga ari nyindi mu 2013 ngo yisohoye. Ni kubona barimenye. Na indi muri 5 secondes. Warayitetesheje se? Oya. Uriko cya gitaramo twabonye yateguye. Babo warangije muri 2010. 2014. Na kane hose. Yeah. Ni 2014 uri muri university. Demir Kenzi nibwo nagiye Butare. Aya mangu yabinyemeza. Ni 2014 2015 si kimwe. 2014 2015 si kimwe. Uri kumva ibyo nakubwiraga rero no mutipe bamugomba respect idasanzwe ya niyo mpamvu riraho ubwo mbanumva nyina ari inshingano zacu ku supporting ahubwo se bo ako sorry naza mvuga ko icyo gihe music ari y'abantu b'ubutareka na uri ubutare n'ingenzi yahagaje kubona uko menyeje cyane oya oya nta kibazo numbwire ko mwahuriye nko muri studio n'arimo arakora indirimbo igihe mfite ikigoma cy'amapiano da abantu bose batazi kuri rimwe bahita bajya mu mapiano iyo ndirimbo nyumvise ntabwo abantu bumvise abapi igihe nkoze narakora bose bo byari bigoye nyine kuko hari n'abahanzi benshi bacitse intege nyine babivamo kuko byari bigoye cyane ariko ni byiza kuko n'abahanzi icyo gihe babaswa ntabwo babonaga kugucanya nyine byari ibintu urumva The Ben na Medi bari bakigenda mu Rwanda bakeneye abahanzi kandi bazi kuririmba nyine so twe nyine niho hantu twapfumuriye tu abantu nta bantu benshi ngiye bansabye giti kuko ndi byinaribaga byarikoraga ariko nyuma byaje kuza kuzama satani nyine bizaje baje kuzama satani gute satani yaje kuzamo kambasaba kantu kwakubaza twumva iyo ndirimbo kuko nibyivuga ibyo ngibyo ngiye gusobanura ikaza kuza kumfasha kubisobanura ariko mu gihe DJ Mari kwishaka ubona ari nk'igihe kubera ko nawe nyine abahanzi barakora cyane mu mwanya no mu bitaramo bigiye bitandukanye bigatuma muroha ubona ari nk'igihe kingana iki kugira ngo umuhanzi afate vacation avuge ati ngiye gufata nka vacation y'imyaka ingana gutya nzagaruke noneho ndi umuntu mushyashya bitewe nyine ubikore muri general uvuga uti abahanzi turaruha ntitwadukereye nka vacancy y'imyaka itanu kugira ngo tugere vacancy ni pause pause cyangwa se vacancy ibyo bintu ntago nkeka ko muri Afrika byabaho kuko byaba ari nk'umuhimbo ku muhanzi nko mu Rwanda hano hafi muri Afrika iyo umaze umwaka udasohoye indirimbo ntago umuntu yumva ko wowe uri mu kiruhuko niyo wowe waba ukirimo kandi kuko uraza ugasanga ibintu byahindutse so rero ariko ubwo umuntu wajya wafata vacancy yo gukora muziki ntabwo yumva ko yaba yabonye ibyo ashaka byose mu muziki kuko niyo umaze byonyine amezi angahe udasohoye indirimbo atari ku bushake ntabwo usinzira umeze nabi cyane ariko ntekereza ko abantu bafite ku understandinga ko umuziki ni akazi nk'uko mbyuka ngeze kuri televiziyo cyangwa mbyuka njya muri undi muntu ajya muri ofisi sibyo nk'uko umuntu ukora muri ofisi atafata vacancy y'umwaka wose ngo ntabwo ari mu kazi ni nk'uko n'umuhanzi agomba kubyumva akabyubaha ni akazi akanyira bari gukora tu gusa abahanzi bo hanze bakomeye bajya babikora ariko kuko bo baba bafite uburyo bacuruza mu buryo buni babenye natwe ku buryo n'indirimbo imwe cyangwa eshatu ashobora kuba yazi uwo mwanya ahubwo akaba ari abantu bazaba bamaze kuzumva neza mu gihe twebwe niba ko twe abahanzi bacu harimo n'abakora ibintu bitaryoheye amatwi indirimbo mu Rwanda hano mu Rwanda akenshi nta ndirimbo y'imana amezi atatu mu twi muntu abacyumva n'indirimbo nziza rero nabonekeza ko wamara waba utakoze indirimbo nziza nuko kagenda kwicara umwaka cyangwa imyaka ibiri ntabwo waba hanze byo birashoboka nk'ubu Stromae yakoze album iriya album agiye kumara nk'imyaka bagiye gukubita nk'imyaka itanu atongeye gukora kabisa ahubwo ari muri tour azenguruka isi akura kabisa ukumva birashoboka cyane indirimbo yumvishwe cyane cyangwa yakunzwe cyane y'umuhanzi yakwinjiza nk'amafaranga angahe kuri YouTube ngo tugendere kuri YouTube byajya mu mibare mishinyi ibyo ari bibi ni kangahe babo oya urumva YouTube ninjiza biterwa n'abayirebye inshuro bayirebye comment okay indirimbo yumvishwe cyane nzi ifite nka miliyoni nka 10 na biterwa n'abayirebye aho baherereye eh kuko iyo bari mu Rwanda ntabwo byinjiza nuba ngo nibyo byasaba gusobanura ntabwo wenda ahubwo ibishoboka ni nko kuvuga kuri Spotify bari bakavuga ati views igihumbi zigira idolari rimwe ibyo byumvikana ubundi ukikubira rero nako nuse kuri YouTube biragoye nako nubajya bashyiraho ibiganiro kuri Spotify ngo ajya ama podcast ariko podcast rero
zijyaho kabisa. Ganza mbere yuko turebe indirimbo, wenda yo turaza no kwivugaho by'umwihariko, wenda tunavuga ku rugendo rwawe n'ubundi rwaje kugeraho ngaho satana kabizamo. Ariko reka twivugire ku muziki noneho muri no minsi wo kubibona mbere yuko tunagera ku ndirimbo. Cyangwa reka nkwereke. Katwe turebe indirimbo nk'abandi bana, ni indirimbo nshyashya Ganza yashyize hanze amashusho yayo. Indirimbo yasohoye mu kwezi kwa kabiri, ariko nta mashusho yari ifite hanyuma aza kuyikorera amashusho bitewe n'ubusabe bwinshi bw'abantu ndetse na mijanga irimo. Reka turebe turuka ku gihanga ubundi kuyakorera. Kwari agahinda mwa? Amarira. None se ibi bintu wari wavuze ngo twumve indirimbo, ok tubanje kuyumva ntabwo turayireba. Ndijemo abanje kudushyiramo ka kavideo wari wakoze mbere kugira ngo video tuze kwereka abantu tuyi premieringa. Bino ni ibintu byakubayeho, ni true story cyangwa no kuririmba by'abahanzi? Ni true story. Byagenze bite? Ndaka ngerageze kubivunagura. Ni ukuvuga hari ukuntu nyine umuntu ababayeho ubuzima mbere y'uko yinjira mu imiziki dusanzwe tu. Bamwe twisengera mu nsengero. Abandi wenda gusaba turabyumva. Noneho iyo ufite impano burya abantu babaginde babizi tu babibona abakumva uririmba mu nsengero ngaho. Hakaba abatekereza ko iyo mpano bayibyaza umusaruro uramutse ubyemeye. Barakwegera rero kenshi barakwegera bakakubwira impano uzi kuririmba ibi bintu. Yaba kanaka ntazi kuririmba nkawe wenda ageze ahantu aho gato ushyuha nyine kumva nyine byatari. Wamara ubwo nge ndimo ndivuga ibyambayeho. Yego. Wamara nyine kumva ko ibintu ari bya danje ukabijyamo unakuzwe abantu bakakwakira wenda nk'uko banyakiriye. Ariko niba wa muntu aza nko kurambirwa, niba ahinduka, niba abona ibyo mwagiyemo bitari kubyara umusaruro vuba, ntabwo wamenye impamvu y'umuntu. Nibi kaza kuba ngombwa ko mudakomeza gukorana. Noneho we nge nkanjye natangiye muziki ndi muto, ntasoza no kwiga segonderi, ntazi n'ahantu kuri radiyo, haza radiyo aho ziba, ntazi n'iki. Ubwo buzima nabanyemo n'abo bantu cyangwa n'abo n'uwo muntu wamfashaga, nta kintu nari nzi gindi yambwiraga nk'urugero jya ku isi, bo nkagenda na tike yayimpaye cyangwa afite nk'imodoka kandi pesa. Uwo muntu rero kuhita agusiga muri ubwo buzima biragoye ko wahita waguma kuri uriya murongo mwari muriho. Ubwo bigeze 2014 harimo n'abandi bahanzi benshi bamaze kuza muziki, wenda nawe n'ubwana kurangara numva ntabwo abantu nyuma y'imyaka nk'icumi ishize ntabwo abantu bazi ko umuziki uzatanga amafaranga uzamera gutya. Katuzi ko umuziki ari kujya kuri stage ukaririmba bakaguha ibiceri bikeya ugataha, gucika intege gushaka kubanza ngo kwiga n'iki n'iki. Naje kwisanga ahantu rero ibintu bisa nk'aho byansize cyanshize. Ariko urumva uba wahuye n'abantu benshi, abakubeshya, abaguha icyizere cy'ibintu dukora ibi, ahubwo ugasanga ni abantu na za mbaraga nk'ifite bashaka kuzikunyunyuzamo. Noneho umuntu araje aragufashe dukorane, nzagufasha mukoze indirimbo, wenda niwe uje nka hano, niwe uje kwivugira gusa, we n'inyungu ze aba agushakamo inyungu. Yego. Ntiwajya duhura nabo cyane kenshi bakakubabaza, hari n'abanyamakuru nk'amwe bagiye batubabaza, hari n'abafana batubabaje. Byose nibyo nagerageza kuvuga, nivuga ko noneho nongere akanya nkeneye ba bantu ariko bafite urukundo nk'abafana banjye, abantu bakunze ibintu byanjye ubu ngubu ariko nkeneye y'amasengesho yabo, inama, kumba hafi n'ibiceri tugakora imiziki. Gusa singerageza ariko nyine urumva ko ni ibintu ntabwo wewe wakumva agahinda kanjye nyine kano kanya. Oya, sinakumva wenda nk'ukuntu kumva ariko ngiye maze nko ku wa mbere nibwo nibonaganira n'umuntu umubwira nti buriya ababyeyi bino minsi n'abantu bakoze umuziki mbere ya 2005 mbere ya 2013 atabo bantu abatazacunga neza benshi bazarwara amadepresiyo atanasanzwe. Kubera ko ababyeyi bino minsi ibihe byabahindukiyeho, mbere urumva bari bafite ukuntu bo barezwe bakuze mu kinyejana cya 2020 bari aho ngaho nta kibazo, hanyuma iterambere ribaziraho kandi riza ku muvuduko wo hejuru, kwiyadapta bikagorana. Handi umubyeyi abona umwana we muri saro yambaye chikopa, yambaye akanyina mu muhanda, yambaye mini jipe kirote kabisa, akumva nta kintu bimutwaye. Hahandi abona umugabo
umugabo ajya ku mubana b'imyaka 18 15 ibintu bino byumva byabahindukiyeho handa abone umwana yirirwa kuri computer kuri telefone pa ku munsi ugashira urumva utazihuza nibyo bihe bizamugora twaza kubahanze none bakoze mbere nkuko warubivuze ngo ntago mwari muzi ku muziki uzatanga amafaranga nkuko uri kuyatanga ubu ngubu YouTube ibe yakwinjiza Spotify yakwinjiza harabahanzi ntekereza ko ari nabahanzi ahubwo amafaranga bahembwa n'imbuga abarutayo bahembwa mu bitaramo cyane ari nabyo menshi cyane sibyo so urumva nabo abenshi ntibabasha kwiadapta kuri situation ya technology hise yihuta muranda siziraje za Instagram kano kanya bapeti kuri TikTok bari gukorera amafaranga uriya mujama nimba ari Kabi Kabi w'umutaliya w'umu Portugal w'umutaliyana hari sibyo akorera amafaranga menshi cyane no mutipe utajye uvuga wigirira gutya gusa KB ukabona nk'umujama nka I show speed uriya mujama ejo ndari kujya muri Cambodia yakoze live kuri YouTube kuri YouTube kuri iki igira abantu miliyoni views bro baje kureba live amateka nabyo rundi bibaho ko umuntu yaba ari live abantu miliyoni baga following so urumva nubwo ngo rero ngenda byumva pe twaze tunavuga tuvuga ati abantu bakoze kiriya gihe muri back in days batazabasha kwiadapta situation zizabica kuko azareba imbaraga yakoresheje icyo gihe ariko umwana ari kuza kagira gutya akabona miliyoni ari kuza kugira gutya akabona miliyoni we narayibonye mana acamo yigira gutya bad boys gatatu bad boys gatatu agira gutya acaho yigira gutya ndumva nabonye trailer yako no ajya muri opening World Cup akagira ngo kugira ngo kugira gutya urumva rero umuntu utazabasha ku understanding ibyo bintu bizagorana wende sinakumva gahinda kawe neza nkawe ukarimo ariko nange nshobora kubyumva n'umuntu utekereza none se urumva muri rusange ntabwo mwari muzi ko umuziki uzinjiza amafaranga mwakoraga umuziki wenda ari ukugenda ahantu ukaririmba bakaguha amafaranga nibura mugerageza gute kwiadapta kuri iyo situation bakanya turi gukorera abantu bari gukorera mu muziki urumva ubu byanakunda kuko umuntu aba bo burya wenda nkatwe mu muziki ibyo byose bishobora kuba ariko burya impano niyo n'ibiri hejuru nyine ibintu wabibasha byakunda ariko ngo umuntu yakora ibintu byiza ariko urumva ushaka nyine abo okay ibitekerezo ushaka ibitekerezo kuri abo bantu ubona bacuruza muri urwo buryo etse ko nyine nicyo mvuga mu indirimbo hari nk'abantu nk'abahanzi ngiye manarafashije ubona icyo gihe bo baje ari abana ngiye batangiye ngiye mfite ahongeze uyu munsi rero namukina nk'inama akaba atafata na fone yanjye wenda akaba atama n'umwanya ngo tunaganire no kumpa umwanya ngo yumve icyo nshaka kumubwira ntabwo yaguha umwanya kandi bahari imbaraga zawe wataye kugira ngo abageze hano wenda se wowe ijana ku ijana ariko umusanzu washyize ufiteho ariko uko byasa kose nyine no kugerageza nyine uburyo bwose wakihuza nabyo wowe wizera yuko se umuntu wafashije nawe agomba kuzakwishyura ubwo bufasha mu gihe kizaza ubu ngubu si uko ntibyize kuko nyine banyetse ko bidashobora narabyizeraga kuko nubaga ngiye umuntu wese akwiye kuba afite nyine ubu muntu tu muri we ariko maze kubona nabonye muri industry harimo abantu badafite umutima tu n'abantu nyine bafite za roho mbi cyane njya mwumva n'ibintu ngo by'amarozi ntabwo ndafata ariko undi muntu ariko ku buryo bameze banareba banakuru ndakubwiye ki bakunze amafaranga bakunze amafaranga bakuraga kabisa kuri utu muntu bakuraga ko umuhanzi arumva ko ni muhanzi we ya nk'ibi ngibi ndi hano naje ku sohora indirimbo naje kuyishyira hanze ntabwo bose ubungubu banyishimiye cyo cyane nk'abo uburusha aba bakuzi ari abantu bakwigiraho bakabona nyine ushobora kubona shanse hano barabizitira cyane mba nzi byagiye bimbaho umuntu agafunga tw'inzira zawe kandi ahubwo wenda rero wakabaye gusunikamo gakeya bakorera imitima yabaye mibi none ibyo nyuma yo kubona ko wenda imitima y'abo bantu ari mibi no kubona ukuntu isi imeze wahisemo nawe kurwana mu buryo barwanamo se cyangwa uzagumana umutima wawe mwiza ahubwo wenda ukore wenda umutima mwiza ntabwo wawuhindura ko nta nubwo nyine ari wowe ugenga kuko nawe njye mbahaye ngugenga naba nkabo wenda kuko urumva hari abantu guhemuka bihira cyane hari abantu guhemuka bihira reka nkubwire ari nk'umuntu usanga arimo nk'abantu 10 amafaranga buri wese miliyoni
ariko ngiye nk'iyo ndimo umuntu 200,000 ntabaze ko umuntu udatetse umutwe adakira siko yavuze yego n'uko ibyo si uguteka umutwe guteka imitwe mba mvuga ni ugukora muri rusange ugakoresha ubwenge nyine wowe ugakoresha mindset wabyoroheje hari umuntu ushobora kuba yabona ko wowe ugiye gutera imbere wenda okay tuvuge mu buryo bwiza agashaka ku buryo gusenga tuvuga afite nk'ubukwe wenda da ehe afite wenda nk'umujama ugukunda tuvuge wenda bikunye nawe hari ukuntu bigize noneho ese niyo mpamvu tugiye numva ntakigukunze cyane ubwo nyine bakugiriyeyo ariko umva ugasanga umuntu nese nta bantu muzi bajya bagira bajya baroga amakwe amakwe eh mu bukwe tubakaroga abantu bagapfa bataha bagapfa umwe umwe kubona Pero eso vio muri filme za oya bibaho no se nta bantu ubona nk'imbere y'idarapo kera cy'abakirikoraho umuntu kurahira bikanga kabisa bakaba nyine bamukoze ku buryo atari bubashe kurahira umuntu aba abikoze mu nyunguze yaba yumva nyine bimushimisha so icyo navuga rero nge ntago umutemaga na uhindura ahubwo nahindura ntago nkizera abantu cyane nyine nacitse n'icyo abantu bagiye ba bambesha cyane ariko nabije ravuga ngo yizera umwana w'umuntu ngo ariko umuhanzi bita Riderman yigeze kuririmba ravuga ngo ngo nuburi kugenda mu nzira inzira igahinduka ikabambi umuhigi cyangwa umusirikare nyawo guhindura iyo nzira aho guzahindura inkweto wagendeshaga muri uwo muhanda tuvuge nimba wagendaga mu muhanda nyine hari tatapi nk'uko nguko hano ameze ugahita ugera muri iyo nzira akazamo amacupa aho kuva muri iyo nzira aho ubwo shaka botine wambara ukomeza warugiye sibyo ntago rero mutima nawe uhindura hagomba guhindura nyine uburyo mbandamo n'abantu ikindi ngomba ku nyine ngomba gukoresha impano yanjye tu ngomba kongera ngashyiramo imbaraga kandi nyine nkakora ibintu byinshi kandi abantu bakunze nka bamwe wawe undi waganza abantu babuze nkabatama ibintu byinshi tu yavuze ko hari abahanzi ngo bamwe mu bo yafashe ariko kano kanya ushobora guhamagara niba nakwitabe ubakeneye inama n'ibindi ni nk'abaye ushobora kuba kano kanya oya niyo wavuga umwe cyangwa babiri oya nta n'umwe it's okay nta kintu twaye okay urumva urumva n'ese mu kwanza rega burese agomba kuba accountable n'abantu twumva ntabwo wenda su kubatinya ariko nakubwiye burya iyo umuntu hari uburyo akurusha kumvikanamo sibyo kuba mfite n'ibimenyetso bigaragara ku muntu wenda yangiriye nabi ariko kuko njyewe ibyo bintu mbivuze bikumvuga n'abantu 20 we araza kuza kubihakana ubivuga n'abantu 300 noneho usange n'abandi mube bahundagamo gake bahita banyijundika banyange n'icya mbere ikindi ntabwo numva inzira yanjye yo gukora ibintu nenda gukora cyangwa ariko kongera kuza mu muziki neza nkabikorera nta muntu umwe nshaka ko anyikwa amatungo zajya n'umuntu uvuga wenda naje hano kiganiro muzamukiraho cyangwa se mvuga ibintu kugira ngo abantu banyumve ahubwo se ko ari byo bigezweho burya kuzamukira ku wundi muntu umuntu umvisha avuga ati bwiza kuko urumva nta buryo bwiza buba muri iyi showbiz hari ubuhari nibubaho nk'umuntu yagoye gukora burahari ariko nabonye ari ubundi bwenge kuzamukira ku wundi muntu babizi nka wa muntu uburyo azamukiye kuri wa wundi kandi akaba ageze kure cyane nicyo nyine nababwiraga nta foto mfite umuntu arimo kubamukira cyangwa video ariko wenda reka nkubwire gahunda nubwo tubyita ko ari ukuguhemukira oya nta nubwo tubyita ko ari ukuguhemukira sibyo nimba wenda mvuze ati nk'urugero ngewe nafashije kanaka ariko ntajya nanyitaba kandi mukeneye ubufasha wanasanga wenda we yarangaga kwitaba nk'inyemerero wenda atayifite cyangwa se anayifite ariko atumva uburemere bw'icyo umushakira ugasanga n'ino video izamugeraho ntabwo ari mu buryo bwa bifu wenda kandi nsobanura gatoya ibyo bintu iyo mvuga ngo umuntu yari abimukiye numva ko ndi mukuru ndakuruta nawe mba mbizi niko yamimukiye ntikumva ntabwo nabyitiranya ndamuruta ahubwo zaranduje munsi y'imyaka 10 buriya oya ariko abasore ntabwo tujya duhisha imyaka ngiye imyaka kuyivuga nta kintu bitwaye nawe niba wavuga ufite ingahe babu mfite imyaka 27 ngiye nkurusha umwe rero ndakuruta rero mfite 29 kuko n'igihe wasoje kwiga njye nasojejeho mbere y'umwaka ntabwo ugize nsiriya nize neza n'utwenge nkuko nyine byaje kunshanga nyuma nyamara witangiye ukiri muto uzi ko nakubereraga muri 42 gukabya pe I'm joking iyo mvuze ngo umuntu etse ko wenda ashobora kuba nakoresheje ijambo remereye cyane ngo umuntu yamimukiye wenda akamihindure aguhemuka ntabwo bijya bihindura amagambo kunyi aho wamugana okay guhemuka ni uguhemuka tujye tubyemeye tujye tutina wenda yaragutengushye okay vuga ko yaragutengushye reka mbi tubuhemuka umugana bigumeho kubera ko
hari uburyo nshobora kuba nakwitangira babo business nakwitangira wenda ba urugero ntago bikwifurije wenda bagusoye mu nzu wenda nta nubwo waruzi ko ngibize ubwo mutemo isukuri urikomba ngiye mfasha ibintu byawe uri hano urikomba ningira ariko uri hano tukasaje ibyo mfite akaba nubwo wenda hari ubushobozi bwanjye nari bukoresha ibindi bintu by'inyungu ntabwo uta wenda ngo nkaba nagufasha tifata aya mezi abitangije ubuzima n'iki none wowe rero nk'ahantu naguze ikibanza wenda niwe muntu wenda wo kuza kubasinya kugira ngo nkubake bamone icyangombwa cyo gutaka nabwo amagara ukambwira ngo wibereye mu kabari nkureke wenda umwe inzoga ngo ibyo bintu ni ubuhemu urukumva ahubwo nimba warusigiye no gushakira irindi zina bisa gutyo rero umuntu wikoreye umutwaro we okay kangura urugero bivuga ukuri yakose mu bivuga amazina ni nako ni ushaka kuno yavuge mane none se I'm going to go to the house. Utangiye ishuri muzika waje bizagira icyo bigufasha wenda icyo gihe abenshi twatumeze neza nkanjye nari mfite uturimbo turi hiti ntabwo duce twanjye ni ntabwo numvaga ko ari ibintu byaha ibintu byataje nongewe umwanya wanjye ngo nk'uha umuntu ngo ajye kwiga birakunda se byakunda gutanga imyanya birakunda ubu ngubu ntabwo byakunda icyo gihe bwa mbere bajyayo hari lisite y'abantu nyine yagenda yagiye mu izina ryawe yagiye mu izina rye ndakubwira nyine okay yagiye mu mwanya we ugomba bo urumva njyewe umuntu yamamagaye yambwiye ubundi bwa mbere ndabiciye amazi akabiri umuntu arambwiye ati rero wowe abantu barimo kunyine gufata abahanzi bari ku kompeta ukaririmba ngo ibintu ntacyo we niyo utana kompeta wanyine asa nkaho yari umuntu wanjye aringinga ni umunyamakuru nyabwa njyewe ntabwo ndivuza ariko mfite umuntu ese nize kuza kuncika ryari nshitse mfite umuntu murikumva ariko nanone wowe burese ndakubwira ariko ase ko ufite umuntu ushaka kugira ngo Imana ishaka kugira ngo uvuge ibintu mu muco ndababwira nyine nta kibazo noneho ndavuga ariko nge mfite umuntu murikumva bro ni mwe ndagiye yambaye yari yanjye icyo gihe muwa ni tiki uyu muntu araza ameze uku n'uku yambaye uku n'uku niyo basi ngiye binkorera tu niyo atabarenze bwenda kuririmba niwe mwizo shansi yari yambaye amabara yahe umuntu umukara njyewe ndakwambara umukara noneho ugiye kubita igito oya njye ndi kumva sitari uri kumva noneho bo aragenda nyine ntabwo ntarebe naze turagenda wenda nta nubwo yitwaye nabi cyane ariko nanone ntabwo yari kuba ari we twaragenda umuntu ajyayo iminsi ya mbere akajya mvugisha aza kugira ubushanse amera neza noneho anatangiye kumera neza ubwabyo atari n'umuntu munini wenda nk'uko uyu munsi ari neza nyine ko ibintu tubyahindutse namuhamagara ko mukeneye wenda urumva mu bintu byose umuntu ukuri wo hejuru bafite konegisiyo nyinshi kuruta wenda wowe n'iki ndamubura nyine burundu si ukumubura gusa noneho akajya anavuga ko noneho ari we ahubwo unyigisha kuririmba ko ntazi kuririmba nandika ibintu bitashinga bidafashije n'umuproducer n'umuhanzi ko ari we unyandikira icyo ntacyo bitwayetse ko nta ndirimbo yigeze anayandikira n'amagambo atari meza asebanye umva nk'uwo muntu atarahemutse kandi agikomeje noneho bwa nyuma nk'umukara batunkura mvuga ngo biranze namusabye ubufasha ku bintu nzi neza ko yarashoboye afite n'ubwo bushobozi amburira umwanya nyine ngo nyine nabwiraga demo kabari mvuye koga kandi sige ndamwihorera none se araririmba gusa ntabwo ari umuhanzi ntabwo ari umuproducer araririmba gusa kandi wenda akantu kandi nakongeramo mbere njyewe urumva icyo gihe nta muntu wari umuzi njyewe ansanga uburyo kinamwakiriyemo ntabwo bwari bwiza
namuhaye n'umwanya kandi icyo gihe waruri hit levo yange ntago ari umuntu waza mu rugo tugasangira tukagira gute ariko yazaga mu rugo kwa cyo gihe nabaga kwa mere tugasangira ese ganza wenda wowe wimuvuga ariko nge nimunyimubwire ntago ndi bumuvuge kabisa nuja kuzimena mikoro ntago ndi bumuvuge ndagwa message yime nacyo ntabwo muvuga humura ni ukugira ngo ikiganiro gikomeje urumva ni ukuri pe kiyo ngiye ndimo nanga si ukubitinya wabitinye si ukubitinya none si ubwo nimba utabitinye nubwo wamuvuze ni ukwanga ko umuntu nyine urumva nuze wowe se ko yanze kukwitaho aya ntabwo ari byiza burya reka si n'umwe oya reka twumve uwo nguwo ubu ngubu ni umwanya wawe ku nyundo dukore gurupe nimva hano urumva rero ni promosiyo ya mbere nibo bantu ba mbere bagiye ni iya kabiri hagiye iya mbere ngiye kubakopera iya mbere yabaye ivuri nabaye ivani impano iya kabiri yari abandi yo ntabwo nibuka abo bahari Bahu kama ni ejo bundi. Yabo kama na ngani. Age ba kabiri si siba. Kemani Martin man. Yabo kabiri ni si abakeni. Oh ibyo bintu si. Bakeni na ba Moze yemba voice. Si ya kabiri. Keni soro na ba Moze yemba voice. Si ya kabiri. Ntago ni babwireka. Ariko ni ya kabiri. Na ba biri ruzima biri wibere mu Budage. Ubwo mugiye kwanageza kweri. Si ubundi turarwana n'iki turashye. Ni mugiye. Urumva njyewe icyo nagusubizaga ni uko habayeho ikintu cyo guhemukirwa nyine tuba abantu barambabaza batuma nyine ncika intege batuma nanjye ubwanjye imana uko abantu bashobora gutuma wiyanga se bita n'ukuntu bo panama ndakwiyanga ku buryo wakiyarura cyangwa wagira gute ariko nyine ukicuza kwicuza uyu muntu wenda niyo ntamufasha wenda bigaca n'ahandi tu ariko njyewe ntaba njye byaciyeho kandi wenda uwo nguwo umwe no kumutindaho cyane kuko siwe gusa ni benshi hari n'abandi benshi urumva ko bitangije wenda nyine ariko babitangije ariko ntabwo ari we gusa ntakundi nyine iyi miziki irimo ibintu by'ubuhemu cyane ariko nkeka ko ntabwo ari mu miziki gusa kubera ko niganira n'abaganga nabo mwumva ngo ni ibibazo mu buganga ngo nkaganira n'abarimu nabo rwose ngo muri salle de prof barwana ni ahantu nyine zitakomana nanone mu baganga cyane rwose nk'uko muri showbiz bivugwa sibyo tuba turi imbere ya televiziyo tukabivuga nk'aho ukaba ubivuze ariko ntabwo ari uko biba byacitse ngo mu muziki ngo niho hantu ngo hadashoboka n'ahandi hose rwose biba ari ibibazo abapasiteri njye njya mbyumva dore mu minsi yashize nakoze inkuru umupasiteri ari gushaka kweguza izanye n'uhagarariye ADEPR mu Rwanda avuga umuntu uhagarariye ADEPR ngo ni ibandi kandi ari umupasiteri wimitswe urumva ni ahantu hose ahubwo twe mu muziki kandi njyewe urumva nyine njye ndi kwivuga nanone ndagusanga hari abandi wenda bataragize n'ibyo bibazo zo kuvuga urumva ko ari ibibazo ubu ngubu se wafashe izihe ngamba nyuma y'uko ubonye ko abantu bameze gutyo wafashe atari akenshi atongera agaruka gufashe n'ibindi bigiye bitandukanye wafashe izihe ngamba ya mbere ni ukubabarira abo bantu kuko byamfata umwanya munini cyane cyangwa njye kuvuga cyangwa mbivuzeho biri nkumva ariko ni ukumubabarira cyane ko ibintu byose mugane se n'imiziki gusa ntabwo bihora bimeze neza tu ashobora kuba n'ubu n'ejo njye n'ejo agarutse kongera ngo azabufashe ameze neza kumurusha namufashe ikindi ingamba zindi ni ugukora tu niyo mpamvu nazi no kujya mu bintu by'amazina nyine njye no kwikorera ibintu byanjye nta muntu utayeho nta muntu ndeba nta muntu duhura ngo waramvuze ngo warambeshye cyane ko nabwiye ko nta kimenyetso mfite nyine nta video mfite mu bwangu uyu muntu yakoze yagiye yambaye imyenda yanjye n'abandi bantu bazabe nkawe rata niyo mpamvu ikindi njye ubundi nshyize imbere tu no kwikorera ayo ngaha abantu banjye ibintu tu bajya bashaka bakunda ni sawa cyane ngira ngo DJ Mwenda yabonye indirimbo video yayo wayibonye ni sawa cyane reka turebeho gatoya ni indirimbo ivuga ku buzima bwa Ganza n'ubundi bimwe muri byo bikubiye n'ubundi muri iyo ndirimbo muri bamaze kutubwira reka tubanze turebeho ni brand new song ni video nshyashya mwagenda mukayireba iri kuri YouTube channel ye yitwa Ganza 250 cyangwa 150 no ku zindi mbuga nkoranyambaga nyuma y'uko indirimbo isohotse hari feedback wigeze ubona y'ubufasha ko mutera aya nawe ubufasha ndabona ariko wenda izabaho ahubwo nabonye iya abantu byababaje bakora iki se
wenda bazagikora ko ntacyo barakora. Ntacyo barakora. Kandi niyo batagikora. Nkuko mukanya wabimbwiraga nubwo nzi ko bazagikora. Ntabwo nimo bikora kugira ngo abantu bamfashe. Kuko bo ubufasha se bon ibyiza ariko niyo bitabaho nabwo nge byacu intege. Kuko nibi nabikoze mu bufasha bw'abantu nyine banje ko nta muntu ubura nabusanye ubusore mu kinyarwanda nabusa. Nta muntu nyine ubura byose. Ntago ndi hasi ku buryo nabura wenda mburare cyangwa mbwirijwe cyangwa wenda mbure no mu producer mu bo twabanye wanambwira gutya ariko nta muntu ndabona tu gukora geste nyine. Muri iriya ndirimbo numvishe uwo wifuza ibintu byinshi nyine buvuga uti yaba nk'abandi bana bikagenda gukena gukena gutya nta muntu ushobora kubyumva kumva ko biri gusatira nk'ishyari ufite abo bantu nyine babigezeho babikoreye bakabigeraho ibyiza ariko abaho n'ishyari ryiza ishyari ryiza ariko ntabwo ribaho ahubwo wenda habaho ishyaka wa muganga bo reka mbyite urumva harimo urugero wenda nka Melodie dusanga twatangiranye ku rugendo nyine rwa muzika none dore wikije kuri Brabasi ye witsa ku ifoto ye na His Excellency Rwanda Day ariko urumva ni umuntu nyine twanabanyeho so rero kuba mbago numva kuba nakifuza cyangwa kuba nakifuza kugira nk'ahageze cyangwa naharenga ntago ni byiza ndumva ari byiza kuba na nakifuza nyine kuba ari nkanga ariko ntago ari ishyari ntago ari ishyari wa munga ni ugukora mu mufuka nyine umuntu agakora ibikorwa bikivugira pana kuvuga ngo wenda nde byagenze gutya ese buriya nka Melodie nk'umuhanzi ubona mwatangiriye rimwe mu bihe bimwe n'ubundi ubona ari iki cyamufashije kugera ahageze ubu ngubu kudacika intege cyo ni icya mbere mu gihe cyacu habaga nyine kuba umuntu afite umunwa muto kuba azi kuvuga kera icyo gihe nanyiva mu rusengero Melodie nyine yari umuntu aratukuva kera umwana ku muhanda nyine azi nyine imihanda tu rero urumva nanyiva mu rusengero urumva icyo gihe nari nyine asenga byaje kwanga se wowe n'ubu ndasenga ariko uko urumva hari kuba nyine ufite ubuzima ubayemo bwa buri munsi ku rusengero uwo muntu rero kumushyira imbere ya wenda ngo nkwake ikiganiro nkanakuzi urumva umuntu aba ashaye afite ukuntu nyine yitwaramo nk'umwana mu rusengero ameze gutya cyangwa wenda n'uwo mwanya Melodie we yabaga ari kwiruka muri ibyo nyine yabaga wenda nagiye gusenga cyangwa se nagiye gucuranga mu rusengero nkeka ko nari ikintu nyine cyo uvuze ko wenda icyamufashije ni ukudacika intege icya kabiri kuba azi kuvuga afite umunwa ikindi cya gatatu yagize timu ihamenya cyane kurusha iyanjye kuko buriya Melodie nubwo ngubwo Fazzo batagikorana ariko Fazzo bagejeje ahantu heza cyane aranamushimira muri bado kabisa rero njyewe nagize nyine abantu bamfashaga ntabwo bajya bahanwa nabivuze kuva kare nyine ntabwo twageze ahantu heza twagakoze cyane bakunda ibintu kurusha abantu bakunda ibya mirenge kandi iyo tubwirana n'ubu ngubu wenda tuba tukiri kumwe kuko bakunze ibintu nabo ubwabo ngubu ntabwo bakimeze neza wenda wabaga muri management icyo gihe nta label nakabagamo ariko nari mfite ibyo mfashwamo na piano the grooveman n'abandi bantu bandi ku ruhande so naje no kujya muri Touch Records njya gutunga ariko nyine ntabwo bose bahamye tu ntabwo bose nyine ntabwo bahamye ntabwo bashyize hamwe ahubwo urumva nka piano twarakoranye hashize igihe gito atayigiye muri super level so ntiyakongera no kumbonera umwanya wenda nk'uwo yamboneraga still wa mwana cyangwa wa muntu utazi n'iby'imihanda upfira kimwe rwose birazamba ariko Melodie afite Fazzo afite abandi bantu benshi bita ba Theo birakomeza bisaba cyane mu makuru Brenda yatubwiye ngira ngo n'igihe kiri kumwe kigana kidusatira yatubwiye yuko ngo Mutesi Jolly yagize icyo avuga ku byerekeranye n'imyidagaduro ubu ngubu yacu ukuntu imeze ngo ndetse nganavuga yuko ngo we yabona byaba byiza ngo bigenze bite Brenda ngo bayishishe nyine bigatangira bundi bushya imyidagaduro ba SS tugatangira bundi bushya ba producer bakaba bashya abafite si bihangano hanze bigenda cyangwa se yavugaga abanyamakuru gusa
kwa rimwe muteza kadiva yavuze ko mu myidagaduro ako byumwihera gukwera ko ari abanyamakuru batuma imyidagaduro namenyekana cyane urumva ariko nge ndabifata nkaho ari bo yibanzeho avuga ati show yamaze kuza muri duruvayo rwinshi showbiz yajemo ibintu byinshi abantu barimo barabikoramo ibintu bitari byiza harimo umwuka utari mwiza niko yabivuze kandi turabizi ibintu bimaze igihe bivugwa amafoto yagiye asohoka ibintu bigiye bitandukanye bitari byiza avuga ati ndabona showbiz ngiye yaramaze kuba mbi yaragiye kurugero rutari rwiza ahubwo babisubiza inyuma bagatangira mu ndi bushya mu rugendo rwiza bona amafoto se ari hanze bakayasiba ego nyine ubwo yabidufasha ntabwo byakunda wenda ni igitekerezo cye ariko ngiye cyane ko mfata akahubwo showbiz ago nibwo numva gimeze neza kuko abantu basigaye badatinya na basigaye bahanana nyine akaba yaguhana akakubwiza ukuri cyangwa abantu bakuntu basa nk'abatinya namo ndetse ko nago birengere bishobora kurangira byatakaje n'umuco wacu mu Rwanda ariko nyine ubwo nibura birashyushye ariko showbiz yacu ibisa nk'aho ituje mu tuntu cicetse kintu kiriduhuza ni amashuri naha hawositinze kanaka hageze gute ariko iyo hajemo n'ibintu nyine byo bindi byo kubwiza nyakuri bindi noneho bikaba wenda binatandukanyeho n'umuzika cyangwa n'ubunyamakuru numva ari sawa cyane so niba uvuze ko aribwo bitangiye gushyuha aribwo bibatangiye kuba byiza ibintu byasohotse byose urabishyigikira oya ntabwo mbishyigikira kandi uvuze ko ariko tangiye gushyuha bo ngiye ntago ngiye nabikora niyo naba mfite video ntago nayishyira hanze ariko nyine bituma nyine abantu bihera ijisho kandi ukunda ikindi kabura ni ukuvuga ngo ariko nari ndimo nasoma tweet ya Mutesi Jolly ni umwe mu bakobwa bakunda gukoresha icyongereza gikomeye kabisa amavocabulaire akomeye ariko yasoje avuga ngo iby'akamaro ni uko twareka kurebera cyangwa se kwigira impumyi kubiri kuba kubera yuko hari abantu bafite amastori mazima muri industry tugomba ubwo wenda ngeka ko yabwiraga buri wese byizahura n'uruganda twasakaza kuruta gusakaza ibintu biterekeranye urukumva cyangwa se kuvuga ibintu bidakwiye sinikeza ko ari ukurisitinga se twa risitinga bigashoboka ntabwo byashoboka none se buriya ganza wowe urebye imyidagaduro kano kanya ukuntu imeze uri tayari kuza guhangana muri runo ruganda ukuntu bisigaye bimeze urabona uraza kureba hanze ku ruhande usange bayishyize hanze urukumva urebe ku ruhande usange ngo wateretanye na kanaka ngo mwandikiranye message zawe zo muri bibiri arazizanye uraza kubivamo njyewe ntacyo nishinja ntabyanjye byapfa kujya hanze wenda mfite bine bwoba kandi ikindi njye numva intwaro mfite ari uguhabana ibintu byiza kuko ibintu byiza aho ngaho haca ibibi haca n'ibyiza haca n'indirimbo nziza haca na videwo nziza na mesaje nziza iyo niyo ntwaro njye mfite nzakora nta ntwaro yindi nzakoresha ntabwo najyamo ibyo ngibyo byo gusebya abantu hanze wenda nkiri aho ngaho nsubiye inyuma gatoya njye mbona ibi bintu nubwo nyine navuze ngo birashyushye ni byiza ariko birimo n'urwango buriya kuko ntabwo naba ntabwo waba uri umujama wanjye ngo ufate iyo videwo nishimire kuba nagushyira hanze habaga abantu barimo nyine gukunda ibintu cyane amafaranga kumenyekana kurusha ko hajyamo uwo muntu gukundana ni sawa cyane ngira ngo n'igihe kiba cyatujyanye ariko kandi ntabwo twavuga ko ari mu rwango tunabuza abantu kwirirwa bazifata n'ubundi nabo niyo yayo zitafashwe ntabwo zasohoka reka tugane ku musozo tugushimire kandi tubwire abantu ko bagomba kugusapotinga kuri ganza 150 kuri YouTube ndetse no kuri Instagram ni ganza ineza ganza ineza no kuri TikTok n'andi hose ni ganza ineza kandi murebe indirimbo ye nshyashya yitwa nk'abandi bana iri kuri YouTube channel ye n'ubundi nk'uko yabize no ku zindi platforms zigiye zitandukanye kanshimire Brandon nshimire DJ Mu ndetse na ekipe tekinike yadufashije kugira ngo kino kiganiro kigende neza hanyuma kandi ushaka amafoto meza wajya muri DD Studio ni mu mujyi muri etaje yo kwa Ndamage kuri Instagram twitwa DD Studio 1 hanyuma tukagufotorera ibirori byawe byose byabera n'ibyiza zatwe turafotora tugane hanyuma tugufotorere ni DD Studio 1 Babu Rwanda DJ Mu Brenda God bless you The Choice Live